tuzuze kandi wikaze kuri vyama media nisanzwe nyine namakuru atandukanye bagenda ngugezaho amakuru avugwa hirya no hino rwose mu bitangaza amakuru bitandukanye wakoze subscribe rwose uruwa gaciro cyane kandi nawe utrayikora kambwire ngo nyine uyikore uyu mwanya rwose bagenda ngugezaho amakuru atandukanye avugwa hirya no hino mu bitangaza amakuru uyu munsi rero ni inkuru idasanzwe rwose aho batanu bafatanywe imifuka 12 y'imyenda yacaguhwa ndetse n'iyamagendo harimo n'ibindi bintu bitandukanye rwose bitavugwaho rumwe n'abantu benshi bamwe bati abantu bakoze amahano rwose nkuko nyine uri kugenda wabona aho ngaho kuri screen ni babona ko nyine babitse amapingu bitewe nyine n'ibintu bari bafite mu ndani ese bintu nibike barafite wowe ukora subscribe hanga rwose byiri ku musozo uri kumwe nanjye naza ngumbwira byose nyine uko byagiye bigenda police y'u Rwanda nyine gufatanye n'inzego zibanze nyine n'abaturage mu karere ka Nyaruguru bafashe nyine abagabo batanu nyine bagaragasaga nyine kwinjiza mu gihugu imifuka 12 y'imyenda yacaguwa mu buryo bwa magendu rwose abagabo nyine bageragezaga kwinjira mu gihugu cy'u Rwanda binjije imifuka 12 ya magendu abatuye mu mudugudu wa Gisiza kagari ka Nyaruguru nyine umurenge wa Munini mu kwa gatatu tariki ya 12 mata 2023 nyine agana saa 2 za mu gitondo rwose umuvugizi wa polisi mu ntara y'Amajyaruguru CP Manuel Habiyaremye nyine yavuze ko kugira ngo bafatwe babyaturutse nyine ku makuru yari yatanzwe n'abaturage rwose agatatu nyine twahawe amakuru ko hari nyine itsinda ry'abantu bakora ubucuruzi bwa magendu bambukiranya mu mudugudu wa Gisiza bakinjira mu myenda nyine yacaguhwa mu Rwanda bayikuye mu gihugu cy'u Rwanda mu cy'Burundi rwose yakomeje agira ati nyine hateguwe igikorwa cyo kubafasha nyine cyo kwafata abapolisi babategereza muri uwo mudugudu wa Gisiza haza gufatwa abanga batanu bari bapakiye nyine ku magare imifuka 12 y'imyenda nyine yacaguhwa imyenda nayo nyine ijyanwa ku kigo cy'imisoro n'amahoro Rwanda Revenue Authority ishami rya Huye rwose meyo gufatwa bavuze ko nyine bari bayikuye mu gihugu cy'u Burundi bakaba bari bagiye bagene kucuruza mu isoko rya Ndago iherereye mu murenge wa Kibeho nkuko nyine byatangajwe n'urubuga rwa internet rwa polisi y'u Rwanda rwose CIP Habiyaremye yashimiye abatanga amakuru atuma nyine abakora ubucuruzi bwa magendu n'ibindi byaha bafatwanye babishyishyiriza ubutabera asaba abacu uruza kwirinda nyine magendu n'ibicuruzwa bibujijwe uwo nyine babiketseho bagatanga amakuru ko nyine bidindiza iterambere y'igihugu bikanagira nyine ingaruka ku buzima bw'abaturage rwose tegeko ry'umuryango w'ibihugu byo mu karere cy'Afurika y'Iburasirazuba nyine rakoreshwa mu Rwanda ingingo yaryo nyine ya 199 rivuga ko ibicuruzwa bya magendu byafashwe bitezwa cyamunara rwose ingingo ya 87 itegeko numero 0/23 akango kabiramye 19 yo kuwa 18 zo kwa 9 2019 nyine rigena uburenyindyo rw'isoreshwa itegeko itegeka nyine ko umuntu wese ugamba mbiriye kutishyura umusoro ukoze ibikorwa ryo guhisha ibicuruzwa bisoreshwa cyangwa se imitungo ifitanye isano n'ubucuruzi abakoze icyaha nyine cyikunyereza umusoro iyo abihamijwe n'urukiko nyine hanishwa igifungo kitari munsi y'imyaka 2 ariko nyine kitarengeje imyaka 5 rwose umva nyine ka bagabo muri baramuka bahamwe n'ibyaha baraza guhanwa imyaka itari munsi y'ibara ariko none batarengeje imyaka 5 rwose bibe birira imungure hari mu gihome mu buryo mwe cyangwa se ubundi ngira ngo nyine ukurikiranye vya media amakuru atandukanye mbagenda ngugezaho rwose uyu usane bo turakora subscribe ikora uyu mwanya kugira ngo nyine nanjye ngugezaho amakuru meza cyane nge wa rugarika mu karere ka Kamonyi rwose aho hari abantu barimo baratabaza ku buryo rwose budasanzwe aho bakeneye ubufasha mu buryo mwe cyangwa se ubundi na makuru mbagenda ngugezaho avugwa kuri via media kora subscribe niwe turayikora rwose kandi ngushimire wayikoze urumuntu w'agaciro cyane ukabisa ko warakoze subscribe bidutera imbaraga zo kumya gukora ibyiza byinshi abarokotse jenoside yakorewe abatutsi batishoboye nyine mu murenge wa Rugarika mu karere ka Kamonyi barasaba
ko basanirwa nyine inzu kuko nyine hari abamaze kugera mu mazu kandi bakaba bamaze kugera muzabo kuna afite nyine ubumuga badafite nyine imbaraga zo kubyikorera rwose bavugiye mu nyine mu gikorwa cyo kwibuka ku nshuro ya 29 genocide yakorewe abatuzi aho nyine bagaragaje ko hari intambwe nyine bamaze gutera mu kwibaka ariko hari nyine n'abagihura n'imbogamizi za aho nyine gutura kubera ko inzu bubakiwe nyine zishaje kandi hari abadafite nyine ubushobozi bwo kuzisanira rwose batangana desire wo mu murenge wa Rugarika avuga ko nyine nyuma he genocide leta y'ubumwe nyine nako itagize ngo ubuzima warokotse nyine genocide burushaho kumera neza ariko nyine hari inzu yubatswe zigenda nyine zangirika kubera nyine kutagira ubushobozi bwo kuzikorera no kuzisana mu buryo mwe cyangwa subundi mu magambo yagira ati nyine nubwo twagerageje kwibakira ariko uko nyine bishoboka ariko nyine hari abanyantege nye bakomeza nyine kubura uko nyine bisanira inzu kubune nyine hari imungenge kuzuko nyine sana abagirwa hakenewe zabagwira nyine hakenewe kugira ibikorwa bikorwaho rwose kugira ngo inzu zongere zimere neza munyabanga nshinga bikorwa mu murenge wa Rugarika nkuru nziza Jean de Dieu avuga ko nyine hari inzu zisaga 200 zabarwe nyine ngo zisanwe n'izindi zigera muri 40 zigomba nyine kuba kwa gundi bushya kandi niko hakomejwe gukorwa ubuvugizi kugira ngo zuzure neza depite Wera Kayumba nyine arise wari waje kwifatanya n'abaturage ba Rugarika nyine kwibuka genocide yakorewe abatutsi avuga ko nyine inkotanyi zashubije ubuzima abarokotse genocide zinababwira zinaba azibatana nyine kubakira inzu abadafite ya mikoro ariko byose nyine bikorwa kubera nyine ubushobozi buba bwabonetse kandi kunyine n'intumwa za rubanda zakomezaga gukora ubwo buvugizi rwose barukotse bo mu kurugarika nyine bashimira uburyo leta yakomeje kugenda nyine ibegera cyane kandi nyine ikabegereza ibikorwa remezo byo kubafasha mu buzima busanzwe nyine kandi nabo bakomeje kwiyubaka uko bishoboka kandi bazakomeza gukora ibishoboka byose nyine ngo bagere ku iterambere bakomeza nyine bagera nyine ku iterambere kandi ryiza rirambye neza cyane ukurikiranye vya ama media makuru atandukanye bagende kugezaho amakuru abagenda acaracara hirya no hino ku mbuga nkoranyambaga yaboneka rwose kambwire ngo nuko nugende udakoze subscribe hano kuri vya ama media rwose mu gihe ukoze subscribe nyine urabukoze igikorwa cyiza cyane gikorwa kingira kamaro hano kuri Viama Media makuru atandukanye bagenda ngugezaho amakuru abagenda avugwa hirya no hino ku mbuga nkoranyambaga amakuru abagenda caracara kuri murandasi mu buryo mwe cyangwa se ubundi rwose mugire ngo nyine wagize neza cyane twiga ibyacu nago babitinda rwose reka mbagenda ngugezaho.